Usenywe n'amaherere. Utajya kuguhinga bagubakamo ikidara. Barabyubaka uyu munsi. Ubukwe buraba uyu munsi. Ngwiki bakanyubakira ikidara mu murima. Genda ndi kukubwira ngo tuje kubahinga. Umva rero. Gake. Ego baba rero. Nukurandi gusambagurika kubera kunanirwa. Kagace k'isuka ngenda hakiri kare. Rero. Anda. Yogosha. None rero rubanda gira tugende. Kumuhaje umuturi kwa kangahe? Uyu munsi ni kuwa mbere. Nosima. Babana bokwanuza bazahabwa ryari? Ariko si byo guhabwa uri kubimbaza, hari abana bazahabwa mfite. Nagusikiye abantu bahawe. Ariko turarega turiye neza. Yego rero umva ukuntu ikibazo kimeze. Hamagara bihemu. Tuje inama y'ukuntu tugiye guhinga hara kwa Karimanzira. Tuje kuhahinga utugozi. Hasi kuguma kuba gumunene. Kurangura imba kwa Karimanzira ni kuri kuvuga. Mwaje murakora kugeza aho ngaho nugukora. Ngana nawe bugura muri mugiye guhinga. Igubaye iki? Kuki wewe uri kwiregagiza gura muri magwira ibugaro? Ha? Siguraye. Nugwawe nyi. None ariko tuje turumva ibintu tugumve kimwe. Gura muri niko gurahe cyane. Nawe reba gura ruri susaruraga amakiro nga ujya guhinga karakaruri. Gura gurangi ndarane nagurana mu nkarara ho nkaranteye byose nkabira kutawuhinze umugira ikibazo ahuko abandi migozi nifashe twadikanyije koko. Reka nkubwire, uzi ko gura murima gura hariya iriya ira kwa Kimenyi, uzi ko barakoresha mu bukwe, uzi ko utaguhinze bakubakamo ikidara. Barabyubaka uyu munsi. Ubukwe buraba uyu munsi. Ngwiki bakanyubakira ikidara mu murima. Genda ndi kukubwira ngo tuje kubahinga. Umva rero ngaho unsanga iyo mu bugabo. Ubundi ni ukuvuga ngo jewe none imigozi nugira ikibazo. Twakagombye guhinga ko duhinze tukagatera ko duhinze tukagatera ko duhinze. Kenda kugera ikimigozi. Kenda ndaza nikora imitwaro 8. Uce neza rero ntabwo turajya kubikura biriya bijumba. Weho ikintu mpamvu ndi kukubwira hariya areka impande yaho nubona wagiye guhinga. Ujajura kubita isuku kubera bakuzi ko nyine nawe wahingaga baguzanira umusuru. Umva rero. Umugozi uraje urasanga gutereye nka hano. Oye nugira ikibazo. Uje uracamo imigozi ibiri. Yumva sintaka amatwi wumve. Uburyo bwashibutse uje uracamo imigozi ibiri iyindi uyireke. Weho zamu. Ntabwo turenda kubikura. Andagenda. Umva rero. Gira ubanguke. Bakubaka n'iki ikidara. Aho ikibazo cya mama cyo kirakemutse. Ahubwo bihe. Bihabu. Cyane n'iki. Bihabu. Hano. Cyo gira tugende rero mwana, dore mama dore yagiye guhinga turamusangayo. Tugende njane nawe he. Ntabwo uraje guhinga. Ntabwo uraje guhinga. Nta ndajayo nje nifitiye ikindi kirakara. Ugiye gukora he? Kwa Mujyamagango si ari haruguru mu Nyagahondo nabampaye ikiraka. Sinari nsanzwe muzindukagara. None ko wakerewe. Jewe akazi nkitegekagamo. Nimba bambwiye ngo bampaye akazi ni jewe ugomba kugena igenda akagerera. None wagenda ko bwakeye sibu ntabwo uri gukererwa. Ntabwo uri gukererwa. Ko ndi kumva uri kunyaha bite byawe uri kunywereza. Buriya nakwemeraga numva gutakererwa ku kazi. Wasanga dare ko ndi kumva wagira ngo ahubwo wonyaruka udakererwa. Dore wanatebeje naba uko uziko ndekura nyine ndekura. Umva wagira ngo mbese ko nshobora muri ugo murima rero nawe uje guhinga. Nje siko ngiye kujayo wowe ugira ikibazo ahubwo wogenda wakazi keza. Wasanga ufite iby'ubudikiye mahora nawamenye. Banyerera ngana konda ngana konda. Yananiye. Yananiye. Barayikaraga kayuvuye munsi. Aya kamuterura ariko. Jesus! You don't know why it's going on. Nahategura. Banyerera ngana konda ngana konda. We bihamu. Yego niya leta. Nawe ubundi karadita uzi nagusuzuguraga umbijije icyuya ahubwo ngize ngo ni koperative. Nari nagikubiza siri nitangirire. Iri nitangirire naho tugiye kongera rimwe n'agandi marawundi. Ugiye kongera kandi nta n'ishonje. Umukobwa cyawe bagiye kuraja ku ishuri. Umva iby'amashuri nabivuyemo nta ndasohoka hano. Ngo ntabwo uragira ute? Ntabwo ndasohoka, ntabwo uri kuvuga ndi kuvuga. Ko ndi kubona ibintu usa nkaho ubihinaguye. Mwana ukambwira ngo iyi nzu urimo ntabwo urayisohokamo. Ntabwo ndayivamo. Ariko ko nagize ni serivisi ujya kumpa. Ngo serivisi isa noteri ku irembo, ariko nanditse yuko ari serivisi. Ariko aho wamara amashi. Nta n'isoni rero. None iyi nzu ntabwo urayisohokamo, ntabwo urayisohokamo. Umva ariko umva menya harete ngira ukubyana, ningira ukubyana ntabwo uri kwibaraguzwa ndayigumamo. Ariko ibintu byose uri kuvuga uzi neza kuri ribu ko nta myaka ufite y'ubukure. Usigaga akanya batanze hano bamfunga. None se uko ntari gutonda mu by'urundi ndi kukubyana ntabwo uri kubisubiza. Nose biragenda bite mama nagusanga hano? Bansange. Nose uri umugore wanjye. None se ukumva nahindutse iki n'ubundi ndabawe. Ariko noneho muri visi yo tuzagiramo abantu bazaba barabuze ubwenge bari kuja mu mazu gataragaba. Ndavuze tusohokamo. Ntabwo ndavamo. Wavamo ntabwo ndavamo ariko sindavamo ngo utabe iwacu batamenye wowe. Atari ibintu byo kugorana. Sinzi ko waje koko kwari ukwirwanaho koko wamendenze kandi nkingize kugusura naraje ibyo wankorerera ugomba kubyicuza uri muzima ntabwo wapfuye. Reka nkubwire sinzi wenda tureke ibintu byo kugorana. Niko korodire reka nkubaze ubu koko ari amadoza ntitwasimbutse wenda uvuga ngo wasitaye. Nawe uvuze wataha ukajya ku ishuri. Ntibisobanurire mu rugo. Ureka kubimbwira. Ariko korodire reka nkubaze umuntu undusha imbaraga. Urabona mfite ubwoba. Ushaka ko duhangana none. Urabona mfite ubwoba. Uri kwikaraga ubundi weho hano ni iwanyu urahayobewe wajya ukajya ku ishuri batanamfungira hano. Umva nakubwiye ngo warampamaga hano ngo nze kugusura ndaza kugusura none ibintu nkore urabyishyuza uri muzima namba wapfuye. Ngo iki? Korodi! Ega mama mwe n'amaherere. Ugusura umweko.